Intangiriro igice cya 49. Yakobo abwira abahungu be ibizababaho. Yakobo ahamagaza abahungu be arababwira ati nimuterane amabwire ibizabaho mu bihe bizaza. Bana ba Yakobo nimuterane mwumve, nimutege amatwi so Isiraheli. Rubeni imfura yanjye, uri imbaraga zanjye, umwana wo mu busore bwanjye, urusha bene so ishema n'ububasha. Ntuzabona ubutware kuko umeze nk'amazi yarenze inkombe. Wuriye uburiri bwa so urabuhumanya, waryamanye n'inshoreke yanjye. Simeyoni na Levi ni abavandimwe, intwaro zabo bazikoresha iby'urugomo. Sinzifatanya nabo mu bugambanyi bwabo, sinzashyigikira amateraniro yabo. Bararakaye bica abantu, bagize urugomo batema ibitsi by'amapfizi. Havumwe uburakari bwabo bukaze, havumwe umujinya wabo urimbura. Nzabatatanyiriza muri bene wabo, nzabanyanyagiza hirya no hino muri Isiraheli. Yuda, abavandimwe bawe bazagusingiza, bene so bazunama imbere yawe, uzanesha abanzi bawe. Yuda ameze nk'icyana cy'intare, umwana wanjye icyo afashe ntikimucika. Aryama nk'intare ihaze, uwamushotora yabona ishyano. Ingoma y'ubwami izahora kwa Yuda, abazamukomokaho bazahorana inkoni y'ubutegetsi, bazayihorana kugeza igihe nyirayo azazira, niwe amahanga azumvira. Azagira imizabibu myinshi, ntazatinya no kwizirikaho indogobe ye. Divayi niyo azameshesha imyambaro ye, azameshesha ikanzu ye umutobe w'imizabibu. Amaso ye arijimye kurusha divayi, amenyo ye arera kurusha amata. Zabuloni azatura hafi y'inyanja, amato azomokera mu byambu bye, imipaka y'intara ye izagarukira i Sidoni. Isakari ameze nk'indogobe y'inyambaraga iryamye hagati y'imitwaro ibiri ihetse. Yabonye ahantu heza ho kuruhukira, yabonye igihugu cyiza. Yiyemeje guheka imitwaro, yiyemeje no gukora imirimo y'agahato. Dani azarengera ab'umuryango we, bazamera nk'indi miryango ya Isiraheli. Dani azamera nk'inzoka iri mu muhanda, azamera nk'impiri iri mu nzira iruma igitsi cy'ifarasi, uwuhetse azacuranguka. Uhoraho, niringiye agakiza kawe. Gadi azaterwa n'abambuzi, ariko nawe azihagararaho abaneshe. Asheri azagira imirima irumbuka, azagaburira umwami ibyo kurya byiza. Nafutali ameze nk'impara y'ingore ijya aho ishatse, izabyara ibyana biteye ubwuzu. Yozefu ameze nk'igiti kirumbuka, ameze nk'igiti cyatewe hafi y'isoko, amashami yacyo arenga urukuta. Abanzi baramuteye, bamurashe imyambi y'urufaya. Ariko umuheto we ntiwabangutse, amaboko ye ntiyatentebutse. Yafashijwe n'Imana nyir'ubutwari ya Yakobo, yafashijwe n'umushumba ari we rutare rwa Isirayeli. Imana ya so izajya igufasha, nyir'ububasha azaguha umugisha, azakuvubira imvura, azakuvuburira n'amasoko y'amazi, azaguha kubyara no guheka. Ndakwifuriza imigisha iruta uburumbuke bwo mu misozi ya kera, iruta ibyiza byo ku dusozi twahozeho. Iyo migisha yose nihabwe Yozefu, nihabwe Yozefu umutware w'abavandimwe be. Benyamini ameze nk'isega y'inkazi, mu gitondo ry'icyo yishe, nimugoroba igabanya iminyago. Ibyo ni byo Yakobo yabwiye abahungu be abasezeraho, buri wese abwirwa ibimukwiriye. Abo nibo bakomotsweho n'imiryango 12 ya Isiraheli. Urupfu rwa Yakobo. Nuko Yakobo yihanangiriza abahungu be ati nimara gupfa muzanshyingure hamwe n'ababyeyi banjye mu buvumo buri mu murima wahoze ari uwa Efuroni w'Umuheti. Uwo murima uri i Makipela aherekeye i Mamure mu gihugu cya Kanani. Aburahamu yawuguze na Efuroni kugira ngo ube irimbi ry'umuryango we. Aho niho bashyinguye Aburahamu n'umugore we Sara, na Izaki n'umugore we Rebeka, nanjye niho nashyinguye Leya. Uwo murima n'ubuvumo buwurimo sogokuru yabiguze n'Abaheti. Yakobo amaze kwihanangiriza atya abahungu be, yongera kuryama maze arapfa.